Asta și mânătorul Diman. Amor Iman Avanenam. Ari kumwe no mudiakona aturitse igihumbi na reka tumwinjira hari aguruke yegera hino abasohoze. Tufuje amahoro ya Kristo Yesu. Murakoze rero reka dusabe n'ubundi badusubije gahunda baduhaye gahunda. Ewe Yesu we ndakora yasinza kubaho. Hallelujah, no more gabo, yes, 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 no more gabo, hallelujah, no more gabo, yes, no more gabo, yes, no more gabo, Imana ko ari umutunzi w'imbabazi ndashima Imana ubwo ngiye umwe kumwuka bazima. Icya mbere nashima Imana ni agakiza kayo kubw'ubuntu. Naririmbye ngo Imana Uwiteka ashoboraga kutabyitaho twebwe nk'abanyabyaha tukarimbuka, gusa ndashima Imana kubw'agakiza kayo. Ndashima Imana ko yandinze aho nari ndi ku ishuri nkaba naratashye amahoro. Mumpere Imana ikibari. Imana ishimwe cyane. Sikora abantu batabinye kwirandirimba yavugaga imva yararangaye. Mu by'ukuri rero nkuko nabibabwiye undi mirimo barakomeje baravano bajya ahandi. Niyo mpamvu rumaze gukora turi gutesha gahunda, nizo mpamvu naba turi kwihuta cyane abanyirandi rero ne dukomeze ni cyatuzanye kurwarimo tuganira ku ijambo ry'Imana. Icyo niyo cya mbere cy'ibanze. Icya kabiri kiyo tugiye kubabwira itorero ryacu rifite gahunda yo kurushaho kwegera umukumbi w'Imana ndetse no kwegereza ibyangombwa nkenerwa byose ibyo mwakeneraga mujya kure. Ubuyobozi bw'itorero bwashimye ko bubegera. Bya bindi mwajyaga kwitaba ku cyicaro cya paruwase, ubuyobozi bw'itorero bushimwa ko ku cyicaro cy'itorero twari tumenyereye kwita umudugudu ibyo bizajya biharangirira.
abyumvishije dufasha urugero abantu bifuzaga kwandikisha ubukwe banyuraga mu byo twitaga inama nyobozi y'umudugudu bamara kuhagera bakabagira inama ako bakabwira ngo muzaje no kukicara ikintu kimwe kigasaba ingendo zirenze rumwe bozi bw'itorero rumaze kwicara rumaze kubireba neza ushima neza ko ibyo bintu byose byaba ku cyicaro cy'itorero icyo twatumenyere kwita ku mudugudu nimugurwego rero nubundi ubuzi bw'itorero bwavuze ngo nubwo ibyo byangombwa nkenerwa bigomba gutangirwa ku mudugudu ariko na paruwasi nayo ibe hafi aho ngaho ariko ibyangombwa nkenerwa byose byabereye kucyo twita ku mudugudu tukivuga umudugudu sigaye tuvuga itorero bambwiye ko hano hateraniye itorero rya Rehoboti sibyo iyo ryahateraniye ubu iyo mu nyito yacyo twavuga ngo ni umudugudu wa Rehoboti ariko uyu munsi turabyita itorero kuko itorero rigizwe na iki itorero rigizwe ni iki rigizwe n'umukumbi w'abakije abana b'icyubahiro abamaze kwakira Yesu Kristo nk'umukiza wabo abo ni bo bagize itorero kandi nyine baranga n'ibindi byangombwa nkenerwa mu buzima busanzwe bigomba kubasanga aho ngaho muri paruwasi duhagazemo uyu munsi twitwa paruwasi ya Muramba twitwa paruwasi ya Rwahi twitwa paruwasi ya Kame mwamenyeye kuri Burunga twitwa paruwasi ya Shagasha icyo twitaga paruwasi ya Kirabyo ubuzi bw'itorero bwashimye ko amatorero yaragize izo paruwasi ibumbira muri paruwasi ya Kamembe ariko uko niyo mbivuga ena nkanka nayirimo ayo yari amaparuwasi atandatu akaza kwibumbira hamwe kagira icyo twita paruwasi ya Kamembe ya matorero yaragize ya maparuwasi akagumaho yarari ariko icyicaro cya paruwasi kikaba ikamembe kubyumvikana ariko ubuzima bw'umudugudu mwamenyere kwita umudugudu ariko twe tuma tuvuga inyito nshya y'itorero bukaguma harya ku mudugudu nyirizina nimba tubyumvikana harimo abantu bajya bavuga se ko batujyanye turi kumva ngo ni paruwasi ufite icyicaro ikamembe mana ishobora byose soya tuva hano Muramba tujye ikamembe soya tuva nkanka tujye ikamembe soya tuva Rwaye tujye ikamembe soya tuva Shagasha tujye ikamembe soya tuva Kirabyo tujye ikamembe ni muhumure byose bizarangira noneho ku torero ryarimo umenye kwita iki umudugudu murumva ko ubuzi bw'itorero icyo bugamije ni ukurushaho kwegera abakristo no kubafasha muri byose muri urwo rwego rero uyu munsi wa none twabazaniye umubyeyi umwingingi yegere hino kubabwira amazina yiwe nitwa Ruberwa Ruberi Mushi
izina rye Tomo Kristo obatejwe igihundwe ngabatizwa no mu mwuka wera mani kama impano yo kuvuga ubutumwa niyo mpamvu ngeze hano nange kugaruka Imana ishimye ko aba hano muri iki gihe ndi kubona umwishimiye Mwishimiye Imana ibahereza umugisha icyo tubakeneyeho n'ubundi ni ukurusha kubana nawe gisomye ijambo ry'Imana mu gitabo cyo kuva igice cya 17 umurongo wa 12 ijambo ry'Imana avuga ngo Aroni na Huri bafata amaboko banishimwe ya Mose kugira ngo akomeze Abisirayeli bashobore gutsinda icyo tubasaba babyeyi n'umukumbi Imana ishimye ko ubana nawe muri iki gihe n'ubufatanye kugirana inama ko twamaze kubivuga gukundana kwihanganirana nibyo bizashobora kubayobora no kubafasha kugera ku byo mugambiriye haba mu buryo bw'umwuka haba no mu buryo bw'umubiri turabasaba ufatanye bw'impande zombi jambo ry'Imana iravuga ritaho babiri cyangwa batatu bateraniye Imana Data na Yesu Kristo n'umwuka wera bajya bamanuka bakabana nabo kandi kamaze gusobanukirwa neza ko Imana Data ari nyiri umuzabibu kandi Yesu Kristo nawe akari umuzabibu nuko tukaba turi amashami turasaba ubumwe Imana izakomeze kubafasha kandi amakuru y'umwe bwanyu azakomeze kutugeraho ndetse agere ku isi yose Imana nibahereze umugisha reka ninginye n'ubundi abayobozi barangaha muhaguruke mu izina rya Yesu Kristo Sawe na pasteur nawe yegere hina mwegere Tubasaba mwegere hino ndetse n'inama nyobozi namwe muri muhaguruke Tubasaba n'itorero ryose muri Mukomeze mubanye mufashe nawe kandi azabafasha hamwe no kunga ubumwe Imana Data Yesu Kristo n'umwuka wera bazamanuka abane nawe turabashyikije Imana ibahereze umugisha muramwakiriye saa murakoze n'ubundi rero mwashyitse mu rugo reka tubahereze umwanya mutoya namwe mubaganirize murase ku ntego kugira ngo dukomeze indi gahunda murakoze Imana ibahe umugisha Musumba wacu itorero la paruwasi ya Kamembe arakoze mushyitse hano ndumva rero nyakubahwa
mushumba itoro rya wa paruwasi ya Kamembe ano nigeze nanone ubuyobozi bw'itorero kwari bahagarara na Tarisise Kajibwame bigeze banzana hano mu mwaka 2014 mu kwa munani ndumva twarasanze hano hari fondasiyo dusengera hano nahavuye urusengero rugeze hejuru ya Lento bukeya ndashimira Imana ko mpagarutse abakozi b'Imana barakomeje gukora kandi nkabona Imana arabahaye umugisha urusengero rwaruzuye Imana ibaho umugisha sinabara kubishimira Imana hamwe n'ibyo rero ndumva ntabwo mvuga byinshi muranzi urugingo rwanyu twarakoranye hari igihe umuntu yivuga byiza cyangwa akivuga ibindi ariko turaziranye muranzi muzakomeza kumfasha n'ubundi nk'uko mwamfashaga nanjye numva mu mutima wanjye ngorera Imana nk'uzajya mu ijuru gukora Imana nk'uzajya mu ijuru umuntu akora yitonze agakora neza rero twarakoranye mva hano ngishagasha mva hano njya mibirizi nari ngeze imuhehwe none Imana yongeye kungaruha ubwo rero niteguye kuzafatikanya namwe muzajya munsengera nanjye mbasengera ndumva tuzabana muri byose Imana ibahe umugisha.